Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Akunze ba radio nyinde basuje muri kumwe na Musabyimana Gaspar. Turi ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa gatatu muri 2024 ndabasuje ndagira ngo ngaruke kuri diskuru ya Perezida Kagame yavuze ejo ku itariki ya 8 ku munsi w'abari n'abategarugori. Abari n'abategarugori rero nko mubibona bari bakoranye buzuye Perezida Kagame afata ijambo agaruka ku kintu kitwa guhohotera umwari n'umutegarugori mu Rwanda. Muri iyo diskuru ye ihohoterwa ry'umwari n'umutegarugori yaritinzeho cyane, ariko iyo bigeranije usanga Perezida Kagame amagambo n'ingiro bihabanye. Reka mpere kuri vuba ejo igihe Perezida Kagame yavuga ririya jambo rihohoterwa ry'abari n'abategarugori mu rukiko n'abasomye urubanza rwa Doni Kazungu muziko bamufashe mu kwezi kwa 9 ku mwaka ushize w'2023. Ni ukuvuga ko urubanza rwe rumaze amezi 6 gusa. Doni Kazungu muziko yishe abakobwa 12. Doni Kazungu impamvu ari urugero rw'ihohoterwa ry'abari n'abategarugori mu Rwanda, kandi noneho buriya gutegetse njye avuga bw'ikuzimu bukaba busa naho umukingi kibaba, nuko Doni Kazungu ngo yemeye ibyaha bye byose. Hanyuma Doni Kazungu iyo by'urubanza rw'ukuntu babushushubikanije, ni ukuvuga ko muri ya dosiye yo guhohotera abari n'abategarugori barakobwa 12 ntabwo bigeze bashaka kujya mu mizi. Urumva kugira ngo yemere icyaha ntibamaze uko yabigenje, ntibamubaza abo bakobwa yishe yabakuye he, abo bakobwa icyo cyowe yagicukuye ate kugira ngo ajye abahambamo icyo. Ibyo byose nta na kimwe ubucamanza bwashatse kumaza. Ndetse iyo usomye mu binyamakuru bavuga ko n'urwo rubanza rwasomwe ngo nta muntu hari. Iyi nkuru ya Doni Kazungu ko wasomye urubanza tubirona muri BBC ejo nyine iravuga ngo Doni Kazungu yahanishijwe igifungo cya burundu ku byaha byinshi byo kwica no gufata abagore ku ngufu. Ariko murebe ukuntu babivuga urasanga nyine ko harimo ikintu gififitse. Baravuga ngo Doni Kazungu ngo nyuma yo kumuhamya ibyaha byose 10 yashinjwaga birimo kwica abantu ku bushake no gufata abakobwa ku ngufu, Kazungu yaburanye yemera ko yishe abakobwa 12 n'umusore umwe, yarangiza akabata mu cyobo yari yacukuye mu nzu yabagamo I Kanombe mu mujyi wa Kigali. Uru rubanza rurimo tena murabona ngo ni umwanzuro kandi wasomwe mu gihe gito. Umucamanza avuga ko Kazungu Doni ahamwe n'ibyaha byose ko byaha byose uko ari 10 ategeka ko Kazungu afungwa ubuzima bwe bwose. Murumva umucamanza yarahushuye aravuga ati ndarusoma vuba birangire, noneho abantu ngo ntabari bahari yarusoma iminota mikeya ati Kazungu mukatiye igifungo cya burundu kandi ibyaha byose yarabyemeye. Ariko uru rubanza ntacyo rwamariye abanyarwanda kuko nibyo navuze, iyo rutaba ari urubanza uriya Kazungu iyaba atari umuntu washyizweho waremwe na buriya butegetsi bw'ikuzimu, baba barashatse bakamenya bati abo bakobwa yishe yabisha ate, ni bande bari bafitemo uruhare, icyo kiba gicukuye gihe ki, umusore w'imyaka 34 utaragiraga akazi kazwi, amafaranga yakuye he, icyo kiba yagicukuje ikigo n'amafaranga. Mbese urumva ni ibintu biteye ubwoba ariko mu Rwanda nk'uko babivuga nababwira nti hariya iriya leta turi bubone n'ubundi y'ikuzimu ifite uruhare runini mu guhohotera abari n'abategarugori, kuko bamwe bavuga ko ari ibice by'abantu ngo bacuruzaga ndetse bakagenda bakazamuka bakavuga bati ariko uwo muntu ni uwa hehe. Ababyeyi b'intu bajya bavuga baravuga cyakora ngo umuntu ngo umanza ngo ari uwa uriya koloneli Rwahama Jackson, bakavuga bati Rwahama Jackson ni bakabizinzika, nawe umenye ibyo ari bya Vedi Kazungu nawe uzi uwo ari we. Ariko ikigaragara ni uko harimo ikintu kitumvikana cyo kumukingira ikibaba. Urwo ni urugero rwa mbere, abo bakobwa 12 bapfuye ubusa nta n'ubwo abandi bakobwa bagenzi babo, kubera ko urubanza rutigeze rujya mu mizi ngo rukora nkete ngo rubere abandi banyarwandakazi urugero bazareke kugwa muri ayo mayeri yakoreshejwe na Kazungu. Ntabwo rero rwagize icyo rubamarira. Iryo ni ihohoterwa kandi ubona rikingiwe ikibaba. Reka nkomeze noneho murebe Kagame yavuga ngo yageze ahagaruka n'ibi byo ku rugamba ngo abandi n'abategarugori nabo ngo
twabahaye uburenganzira bwawe ibi ngibi ndagira ngo nongerera nawe mbibutse ko ibyo Kagame avuga bihabanye n'ukuri kuko hari umudamu ubuhamya bwe buhano kuri murandasi yitwa Karinganire Irimine Karinganire Irimine avuga ko yabo hari muri za Kibungo hari abasigaye bitazangoma baramujyana ko baramujyana yageze ku rugamba avuga ko yageze ku rugamba musaza wamubonye ngo ararira aravuga ati uje gukora icyanga kubera ko yarazi ibyo gukorera abakobwa baje ku rugamba Karinganire Irimine avuga ukuntu buri butegetsi bwafashe umunyarwanda akazi bukamugira igikoresho bukamugira umucakara avuga ukuntu ku rugamba niho yahereye akavuga ati twabaga turi aho ngaho umusirikare wese bahaye ikiruhuko cy'isaha imwe avuye ku rugamba akaza akatwirangurizaho wa kabiri akagaruka wa gatatu wa kane wa gatanu akavuga ati twari twaragowe ati turapfa turapfuka ati twari twara ati umuntu ntiyashobora no guhunga nibwo ibyo ni guhohotera umwari n'umutegarugori no guhohotera umunyarwandakazi ibyo kandi Kagame niwe wategekaga izo ngabo ni ukuvuga ko iyo sisiteme yo kubaha abagore umugore bakamushyira hariya akaba w'abasirikare bose niwe rero yishyizeho noneho Irimine aravuga ati mu Rwanda bamaze gutsinda zira nkotanyi zimaze gutsinda zashyizeho itsinda ry'indayi z'abanyamwuga bamaze bakuriye mu mwuga basaziye mu mwuga zikajya rero ziha amasomo abandi bakobwa bagomba gukoreshwa n'inzego z'ubutasi bakwe bahitagamo ngo bakobwa beza bikimero avugamo ndetse ko muri abo bakobwa hari abahaye abanyamahanga avuga n'amazina yabo ugasanga nabyo biteye ababirigi abanyamerika ariko uwanyuma waguye muri uwo mutego nuri ya perezida wa repubulika ya Centre Africa Archange Touadera bafashe umukobwa w'umusirikare baramujyana bamushyira muri zangabo zagiye muri Centre Africa urumva bari babiteguye baragenda bamutereka kwa Touadera bati wowe uzajya urindira ahangaha mu rugo umukobwa urumva misiyo bari bayomaye kuko nta kundi byasobanuka kugeza igihe yageze aho akajya yicira amaso Touadera rero avuga ati ahangaha nta wundi Touadera rero ajyamo amutera inda ubu ngubu Touadera iyo aje mu Rwanda aje nko kwa sebukwe umukobwa uje kwa sebukwe aje azayitonze azaramya ni ukuvuga ko iyo aje gusura umugore we araza akaba aho ngaho nk'umukwe uje kwa sebukwe ariko ibyo ngibyo byamushyize mu bintu atazavamo byamushyize mu bintu atazavamo kuko nk'ubwo Kagame agomba kuba yaramugira inama atongera ihindura itegeko nshinga nanjye niko nabigenje arabikora biramukundira ubu ngubu yatanze diyama yose yo muri Centre Africa n'u Rwanda rwicukura narabiberetse ahantu bafite muri za province eshanu zose mu Rwanda rucukuramo rukoresha ya sosiyete yabo Crystal Ventures yashinze isosiyete yitwa Vagrock urero nibaye noneho rero amasambu bafashe amasambu ari abanyarwanda bikorera ku giti cyabo ari amasosiyete yangwa ya Crystal Ventures bafashe amasambu atagira uko angana hariya muri Centre Africa ubutaka bwaho bwose ubutaka bwiza bw'imena ubungubu n'abanyarwanda babufashe n'ibindi ariko murumva umutego bamuteze ariko nibyo ni ukuvuga ko baramube ntabwo yabafatana ibyo ni ikindi nabyo ni ugukoresha abari n'abategarugori kandi muri disikuru yaravuze ngo bagomba kwibohora ngo bakanga ibyo bakorera ibyo ngibyo wabyanga ute ko bakubwira bati ngwino ni ugufasha igihugu ngwino udufashe aba bakobwa rero bakagenda bakanyibata muri ibyo ngibyo umuntu yabifatanya na biro byo gucuruza abakobwa muri za Dubai na hehe mwumvise ko Perezida Kagame yigeze kuvuga ati bajya badutumaho ngo hari abakobwa bacu hano bagomba gutaha baragiye bakabakoresha nk'ibicuruzwa by'igitsina bamara kuba ibisenzegeri babuze uko babigenza abarabo bakabirukana babirukana bakavuga bati uyu nguyu ni uwa hehe bakavuga bati ni umunyarwanda bakajya kumuzana ariko abantu amasosiyete acuruza abo bakobwa ni amasosiyete nyine ari muri kariya ka muri ubutegetsi bw'agatsiko kuko buriya ubutegetsi bw'agatsiko ntacyo butagenzura bufite abacamanza babo ni nk'abo ngabo bajya guca imanza kwa kazungu kuko abo ni abacamanza babo kuko nabyo nabigarukaho ntabwo wasobanura ukuntu urubanza rwa kazungu rurimo impfu 12 zitigeze zisobanuka baruca mu mezi atandatu abarwanashyaka badarufa umurezi basomye igitabo bakabafunga imyaka itatu ntanu batarababuranisha none se wabisobanura urumva nyine haba harimo ikintu baba bafite
abacamanza babo bafite abapolisi babo bafite bese ibintu byose barabifite no kuvuga rero ko bira byose nyine ababikora nibi byo gucuruza abakobwa ntabwo acuruza abakobwa ngo ufate igikundi cy'abakobwa kijyane mu kivane mu Rwanda kugeza igihe kigeza mu barabo na amafaranga menshi cyane no kuvuga rero ko abari umuntu wavuga ati korera amafaranga ntacyo nibijya kumenyekana tuzabizinzika nkuko bazinzitse biriya bya Doni Kazungu reka dukomeze ibyo guhotera abari n'abategarugori reka dufate muri politique yavuze ngo abanyarwanda akazi ngo ni 61% ku ijana mu badepite ngo ni 40% muri guverinoma ariko ibyo ngivyo bira ni bya bindi nyine ni nka verni kuko nabari abadamu barimo ubabajije uko bagezemo wasanga barahohotewe by'intangarugero naho burya ngo kugira ngo bamwe kugira ngo bageremo manza ngo biba byakomeye ibyo ngivyo si bitindaho cyane ariko icyo nshaka kuvuga ni icyo nshaka kuvuga nuko biriya ni nka verni kuko Perezida Kagame yerekanye ko nta muntu ashaka w'umudamu wajya ku butegetsi nyabwo twafata Victoire Ingabire ashatse kwiyamamaza mu 2010 aramufunga imyaka 15 yamazemo 8 n'ubu ngubu kandi aracyamuharana niwe wa mbere wamubwiye ngo ni hurigani urumva nawe atuka umutegarugori mu ruhame ngo ni hurigani ni nko kuvuga ati ni igihomora ni hurigani ni ba bantu baza ku kibuga bakarwana noneho reka dufate Diane Rwigara nawe ni umunyarwandakazi washatse kuvuga ati natwe turigira reka dutere imbere nawe ashaka kwiyamamaza mu kubitegereza noneho reba kugira ngo afunge Diane Rwigara afunge nyina ndetse n'uriya mwana uherutse gupfa Anne nawe Anne Rwigara uherutse kuba muri Amerika Imana imuhire uko ridashira nawe yari yamufunze urumva gufunga umuryango w'abadamu batatu bose ukaba kubitegereza noneho warangiza muziko ubundi mu Rwanda imfubyi n'abapfakazi urabaguyaguya shefu w'umuryango yaramaze kwitaba Imana Sinapol Rwigara kandi nabwo yitabye Imana mu bintu bidasobanutse byerekana ko ari ubutegetsi bwabishe abasigaye nabo abashyira iheruheru asenya ibintu byabo bakubitegereza ibyo byose ntabwo ari ukwerekana ko hari icyo yitayeho ku gusigirwa sagamba kw'abari n'abategarugori nk'uko bivuga niyo mpamvu nakomeje kuvuga nti muri disikuru ye amagambo ntabwo ahuye n'ibikorwa Perezida Kagame yaratakawe ageze aravuga ati rwose abagabo bakubita abagore ati ayayaya ati ni ukuvuga ko ati mbese kuki batajya kurwana n'abagabo ariko hariya ngira ngo ntabwo ari we wabivuga kuko ntabwo ari we ntangarugero muri iyo domaine kuko iyo usoma igitabo cya Nobure Marara yanditse igitabo cyitwa ngo inyuma y'inyegamo ya Perezida Kagame niho usomamo ugasanga ko ibintu nagomamo icyo gitabo nagisomye muzarebe ku mapaje 198 199 niho ubonamo ko Kagame atari intangarugero mu byo gusigasira umuryango cyane cyane mu byo kwibombarika ku mugore ntabwo mvuze za detayi zabyo ndi bushyireho riya yabyo muzabyisomere murebe ariko nagahomamo ntabwo ari byo gusa muri icyo gitabo bavugamo ibintu byinshi cyane cyane aho na Perezida Kagame ubwe usanga yagiye ahohotera igitsina gore ikindi rero dosiye yindi umuntu yavuga nabyo byo gutera abangavu inda hari ahantu bibona ugasanga nabyo ari politiki yagenderewe ya buriya ubutegetsi bwa Nyamunsi iyo ubwo butegetsi bwa Nyamunsi ni ndibukuriye kuri we na Perezida Kagame ubwe kuko buriya nibyo nababwiye ni niyo mpamvu mwita ubutegetsi bwa Nyamunsi ni ubutegetsi utamenya ikiburimo ni ubutegetsi bw'ikuzimu ni ubutegetsi bufite amategeko y'ibanga ni ukuvuga ko buba buzwi n'abantu bakeya amategeko abugenga azwi n'abantu bakeya namwe ni mu ndebere nongeye gusubira mu binyamakuru ngo ndebe nk'ibyo byo gutera abangavu inda ni iyo politiki rero kuvuga ngo mureke abantu barashize ni mureke tubyara abandi ni mureke twunge ubwoko mbese ugasanga bafashe umuntu bakamugira nk'ikimasa cya komine kera hari ibimasa bya komine byabagaho ibimasa by'ubwoko byiza bahisemo ugasanga gifite ibigango icyo kimasa bagishyiraga hariya kuri komine umuturage wese ushaka kubangurira inka ye akayizana bakitaga ikimasa cya komine n'ahandi rero mu Rwanda bashyizeho ibimasa bya komine byirwa bitera ubangavu inda kugira ngo babyare abana abandi bana babyare abanyarwanda bororoke
urumva rero nkuko bavuga ngo umwana umwana ni se nuko afata ubwoko bwa se urumva ni politique usanga yanduye babyita politique sale kuko iyo ubitekereje ni uvuga uti ibi bintu ni ginaga mu muntu kuko nta kuntu wasobanura ko nkangaha muri iki kinyamakuru y'igihe ngo mu 2021 abangavu bagera ku 2023 batewe inda urumva ni ibintu bigenderewe kandi aba nabo bamenye gusa iki ni kinyamakuru igihe cyo muri 2021 reba hangaha iki ni kinyamakuru cyitwa panorama ngo gisagara mu kwezi kumwe abangavu barenga 2023 batewe inda noze murumva atari politiki igenderewe gisagara na ahantu akarere gatoya kagasozi ariko urumva 2023 bose batewe inda ni ukuvuga rero ko muri ako karere harimo impfizi nk'ebyiri zigenda zivuga ziti muze ngo bazihana amafaranga bakavuga bati kandi koko impamvu mvuga ngo ni politiki yagenderewe ndetse usanga ishyigikiwe na buri butegetsi bw'ukuzimu nuko nta bantu bumvise hariya umwaka wa 2021 2023 none se mu 2023 hari imanza nibura zigeze nko ku 1,100 bavuze bati twabonye abantu bateye inda bahoteye abangavu mbibutse ko bari abangavu bose bafite imyaka itaragera ku myaka 18 iyi ni politiki igendera guhohotera abantu kandi ikuriwe na buriya butegetsi bw'ikuzimu ukuriwe na Perezida Kagame iyo nkuru yo gutera abana inda yabaye igaga kimomo hagaragajwe urutonde rw'uturere tuza kwisunga mu kugira abakobwa benshi batewe inda zitateganijwe ibi byose no guhohotera umwari n'umutegarugori iki kinyamakuru kiravuga ngo imibare y'abangavu batewe inda na Minisiteri y'Ubuzima ngo yabashije kumenya igaragaza ko mu mwaka wa 2018 akarere ka Nyagatare kaza kwisunga n'abana 1,065 batewe inda Gatsibo 1,552 Gasabo 1,600 1,064 Kirehe 1,055 Bugesera 1,925 murumva n'icyorezo reba nahangaha ngo Nyagatare abangavu 1,094 batewe inda mu mezi atandatu ni benshi iyi ni inkuru yo kuri 2027 z'ukwezi kwa kane umwaka ushize amezi atandatu mujanishije murabona mu kwezi ko batera inda abana bageze hafi kuri 150 mu karere ka Nyagatare gusa nibyo nababwiye rero nti haba harimo ibintu bimeze nk'imfizi ya komine noneho kandi aba bantu n'igitangaza urabona nkanga ngo igihe nanone kiravuga ngo ababyeyi batunzwe agatoki kuba ba nyina bayazana w'inda ziterwa abangabo urumva ikibazo noneho bagiye kugihigirikira ku babyeyi aha baravuga ngo iki uko imyaka ishira indi gataha umubare w'abangabo baterwa inda ugenda wiyongera ngo nko kuva muri mutarama uyu mwaka hari muri 2020 ngo nko kuva muri mutarama uyu mwaka kugeza mu gushyingo mu ntara y'uburengerazuba honyine abangavu bagera ku 1,500 batewe inda namwe munyumvire murumva ko atari politiki igenderewe no mu majyaruguru ni kimwe murabona muri Kigali Today ngo amajyaruguru abangavu 1,056 batewe inda benshi bahishira abazi bateye aha ni mu 2022 murabona n'udukobwa tukiri dutoya tutaragera ku myaka ingahe ibi byose ni ubugome uretse no guhohotera ikiremwa muntu no guhohotera abari n'abangavu ni ubugome ariko ni ubugome nta mutegetsi n'umwe wigeze avuga ati imfizi y'umujyi n'iriya imfizi y'akarere n'iriya nimureke tubafate reka da kubera iki kubera ko nyine baravuga bati n'abakobwa bashatse ku impamvu yari na politiki igendewe n'uko bari abakobwa niyashatse kuzamurirwa baramubwira bati tonde rekeraho niyo mpamvu ubungubu washyizeho porogaramu zo kubafasha urumva ni ibintu birebire umuntu bamutera inda ari umwana bakashyiraho na porogaramu yo kumufasha ni ukuvuga rero ni porogaramu nayo yo kongera urubyaro yo kongera umuryango yo kongera ubwoko urumva ni porogaramu imbisha c'est vraiment criminel ni porogaramu y'ubugome ariko zibaho hari abantu bafite ubutegetsi nka buriya bw'ikuzimu nta kuntu batabushyiraho murumva nyine ko mu Rwanda iyo Perezida Kagame avuga ngo guhohotera umwari n'umutegarugori ngo kwigira ngo bagomba kubyanga ntabwo ngira ngo imvugo ntabwo ijyana n'ingiro nk'uko mu Kinyarwanda babivuga noneho rero ikindi cyerekana guhohotera abari n'abategarugori ni cyo bita ruswa y'igitsina ruswa y'igitsina naho yari makajwe nta kazi ubungubu mu Rwanda umunyarwanda kazi abona
nibura nka 80% abari mu buswa igitsina agomba kumanza gutanga kwitanga kugira ngo bamuhakaze. Ibyo ngibyo ngira mu maraporo menshi y'uwo muryango Transparency International warabyerekanye byinshi cyane nabyo murumva ni cyorezo nacyo cyateye mu Rwanda ku buryo nacyo iyo miryango ntabwo yahwemye kukivuga. Umva rero reka ndekera hangira ngo discours ya President Kagame wenda namwe mwarayumvise ariko ngewe narayumvise nicyo nashaka kuyivugaho ngaho mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.